Twongeye kubasura tuti bakunzi ba Rayon Yacu TV. Nibisanzwe rero kuri Rayon Yacu TV tuba dufite amakuru menshi agezweho cyane cyane ariko nkuko mubyumva nyine ni Rayon Yacu TV na makuru avuga mu kipe ya Rayon Sports. Ni ekipe ya Rayon Sports ikomeje kugenda yifuzwa n'abafatanyabikorwa benshi bagiye batandukanye rwose bashaka gushora imari yabo mu ekipe ya Rayon Sports kandi nabo ngo bati imiryango irafunguye. Sibyo gusa ariko turaza gukomeza kugenda turebera hamwe mu ikipe ya Rayon Sports ibikomeje kugenda bivuga ngo mukuru ubu ngubu ekipe ya Rayon Sports cyo wamenye ngo nuko nta mvune n'imwe irangwa muri ikipe. Reka tugaruke mu kanya rero turebera hamwe amakuru yose tubafitiye hano kuri Rayon Yacu TV ariko nkuko mubizi ntabwo mba ningenye n'ari kumwe na mugenzi wanjye Boyster. Ya Boyster reka tugaruke mu kanya tubwira abantu aya makuru yose uko ari imbumbe. Rayon Sports isaro ry'Inyanza. Ndeje bajangirira nabanje no gutsinda nitwa gikundiro cyanda bera mu bantu ba Rwanda niba mugira ngo ndabaye mu mazofa nabanje n'abanyamakuru bani hano sura hore yose ponyangi saro ry'Inyanza Nyanza imena mu Rwanda nta makuri n'ikirezi Chakirisito mwami na Muhammedi Ngwino musoru tsinda gatsinda giri migari Umuriyo w'ikirenga mukurengereza Ya Boyster rero ndabona umeze neza ndabona uramukanye fresher rwose meze neza Modric ibintu n'amahoro ndashimi witeka ndetse n'abantu bakeya ugiye kuba nk'abahungu bawe se none ko Boyster rero ku munsi w'ejo urabizi ko ekipe ya Rayon Sports ifite match ikomeye cyane ku munsi w'ejo rero ukuntu Modric icyo wabwira abakunzi ba Rayon Sports iyi match umukunzi wa Rayon Sports kintu namubwira ni kimwe cyonyine ni ukugura ikarita y'umunyamuryango kugira ngo azoroherezwe nabuze mbona sinzi niba wabibonye kata mu nyamuryango azoroherezwa so ndamenye wende buryo azoroherezwamo ariko byumvikane ko nabyo nabibonye Modric nabyo nabibonyeho akoroherezwa umuntu waguze iri akarita y'ibihumbi 10 n'ibihumbi 5 hari uburyo bazoroherezwamo ku bijyanye no kugura amatike kuzajya bareba imyitozo ya Rayon Sports mu Nzove Modric ni ibintu byiza cyane nabonye nanjye rwose nakubeshye ndimo we mu bambere bari buguriye karita Iriya karita ni ingenzi ku mukunzi wa Rayon Sports ahava rwose akagera njye. Nibutsa rero nyine umuntu wamaze kugura ikarita Modric uvuga ku munsi w'ejo kuri stade nara umuntu uzabasha kuza kuri stade. Hari ahantu bazaba bari gutangira ari amakarita ashobora kuzarara kuzataha icyuye. Yaye byumvikane ko rero umuntu wamaze kugura iriya karita akoresheje akanyenyeri 72 urwego agakurikiza amabwiriza byumvikane ko rwose bamwe muri mwe ikarita ku munsi w'ejo murazicyura rwose nanjye ndumwe muri abo ngabo bitezwe ko ngoma gucyura ikarita yange ku munsi w'ejo Modric rero nibutse umuntu utari wagura itike itike nayo ni barabyorohereje byose ni akanyenyeri 72 ni sisteme y'indeyo ni sisteme y'abareye rwose ngo nitudatuvuga indeyo mujye mu myaka akanyenyeri 72 urwego ubundi kiza amabwiriza. So rero Boyster ni byinshi ikomeje nabonye itike bayigize 3000 ahasanzwe 3500 10000 2020 muri VIP. Urumva ntaga ari ibintu bikaze cyane. Ntaga ari ibintu bikaze dukurikije ukuntu rwo skip yacu ya Rayon Sports ikomeje kugenda. Nizere ko ku munsi w'ejo ni umunsi uzaba hazaba habaye umuganda ni muri weekend nizere ko ejo rwose regional hazaba hakomeza ni gahunda. Nkuko abareye tubimenyereye cyangwa tubizwe turi n'ingingwa iyo rwose niyo gahunda yacu. So rero Boyster byinshi byaramutswe bivugwa muri ikipe yacu ya Rayon Sports ni ikipe rwose kuri ubu ngubu ikomeje kugenda ivugwamo byinshi cyane kuri ubu ngubu igikomeje kugenda kivugwa n'abafatanya bikorwa bakomeje kugenda bisukiranya Boyster iyi ikipe imeze neza rwose ariko Modric niteze njyewe ejo ijambo urumva nanjye ntabwo ndi umubosi wenda ariko mbaye ndi umubosi runaka wa company runaka cyangwa mfite ikigo runaka Modric ntabwo wabura gushora ahantu hunguka sinzi ko
sinzi kuna bahirwe cyangwa se abagwiza atunga kumugana babaga sinzi kuna babatekereza abakora business sinzi kuna batekereza rwose sibyo ugafata imari yawe ugasanga isho yahantu rwose udashije sinzi kuna babitekereza ariko na brand muri iki gihugu nge niko mbitekereza na brand muri iki gihugu iruki equipe ya Rayon Sports nge boss icyo niteze arije si umunsi president wa Republika ari buginyanza yego hari icyo niteze byanze bikunze ubushize ndabyibuka n'abati banyenyanza namwe bari ariko uyu munsi hari icyo niteze rwose ira stade rwose y'Inyanza ubwo so boss tare ruka dukomeze kugenda turebira hamwe ibyikomeje kugenda bivuga kuri abafatanya bikorwa bakomeje kugenda bavugwa muri equipe ya Rayon Sports boss ta mu gihe cyashize abafatanya bikorwa bazaga mu equipe ya Rayon Sports baremereye urumva ugasanga Firgo Firaban ugasanga nyine ntago nka Bralirwa Bralirwa yigeze kwifuza gutera inkunga equipe ya Rayon Sports baravuga bati niyo mushaka gutera inkunga equipe ya Rayon Sports ntago byakunda mutera inkunga champion yose kuko Bralirwa ni company ikomeye muri iki gihugu urumva sinzi wowe uburyo byumva oya ntabwo kandi ari ibintu urumva no Firgo Fiti ntago byakunda ko Bralirwa mwafasha Rayon Sports nimufate ya bwa Primus mufashe champion yose niyo mushaka gufasha mufashe champion yose ko ntago byashoboka kuri ubu ngubu rero n'umundi ari kuvuga ikindi kinyobwa cyose cya Bralirwa oya nagari cya Bralirwa ngiye n'insko rero buriya ifite ariko iki ntagari Bralirwa koko ni international multinational so hari kuvugwa rero ikitwa Coca-Cola iyi ngiyi rwose ikomeje kugenda ivugwa mu equipe ya Rayon Sports ko ubukuru ubu ngubu iri kwifuza kugira ngo ibe yakwamamaza mu equipe ya Rayon Sports Coca-Cola Rayon Sports yabigize ikintu bita amahirwe ariko ngiye kubikubwira Coca-Cola iri hejuru cyane sana Coca-Cola iri hejuru cyane iyi ngiyi rero ikaba ikomeje kugenda rwose nkuko dukomeze kugenda dukura amakuru yaba ari hafi y'equipe ya Rayon Sports cyase abari mu buyobozi bwa equipe ya Rayon Sports nuko iyi Coca-Cola ngo yaba yarakomanze isaba yuko yakingurirwa kugira ngo yinjire nayo mu bafatanye ikorwa ekipe ya Rayon Sports Modric ni Rayon Sports mpamya ko yaba igize chance yaba ari boost ari boost ikomeye cyane ibashije kubona kukakora ebana kabisa sinzi ko aya mahirwe ikipe ya Rayon Sports ishobora kwite score hariya ikabifite Coca-Cola hariya hakungiye bundi ari ikintu kijya kinyo nakinangaza ubundi ni gute ikipe ibona abafatanye bikorwa urumva ubundi nka Firgo afika byitambika ubundi bahurira he Nicyo kintu nge naho zimbona abantu bakomeza kugenda batanga ibitekerezo bati amakipe arakwiye kugira ligue yigengaho ariko Modric iki kintu umuyobozi wa Rayon Sports Jean Fidel Uwayezu yigeze kukigarukaho aravuga ngo ubuzima bwacu bwite ntago ari ngombwa ko Bralirwa naho binahuriye ko Firgo afa ntahe uriye n'ubuzima bwite bw'ikipe ya Rayon Sports ni ikipe ifite ukwibaho ifata uko ibayeho urumva kubaho kwayo ntaga ibikesha Ferwafa niko yabivuze na magambo Jean Fidel kubaho kwa Rayon Sports ntibikesha Ferwafa bityo rero ntago Ferwafa ari igomba kugena uburyo Rayon Sports ibaho Ferwafa numufatanye bikorwa sinzi yako uburyo bisobanuye mvuze ko Ferwafa babanye neza yatubanye neza ariko ntago ari igena uburyo Rayon Sports ibaho Rayon Sports igena uburyo ibaho n'ubuyobozi ekipe ya Rayon Sports n'abafana ekipe ya Rayon Sports niyo mpamvu mvuga ngo Modric amategeko yaravuguruwe ntago mpamya ko noneho Firgo Fario ishobora kuza kwitambika imbere y'abafatanya bikorwa wenda bira byabaye kuri Bralirwa hari impamvu nyine wenda kandi koko so nawamenya gusa nyine turakeka ko n'uburyo oya ntago ariyo mpamvu icyo gihe nasubira ari taraza mu ekipe ya Rayon Sports nikera ashize igihe hajya avuga na MTN za MTN zashatse kuza mu ekipe ya Rayon Sports yiferwa fikomeza kugenda yigira igufwa yitambika so boss rero siyo gusa ikomeje kuvuga muri ekipe yambara uburu n'umweru akomeje kuvuga indi company ikomeye cyane muri South African ifasha amakipe atandukanye harimo amakipe nka za Gor Mahia harimo za Yanga harimo za Simba Sports Club iyo ni Sports Pessa iyi ngiyi akaba ari company nayo ikora ibirebana no ku betting ni beti ni nkizi za Premier Bet tujya tubona n'izindi kampani zitandukanye zikora imikino y'amahirwe so iyi Sports Pessa rero nayo ikomeje kuvuga ko iri gushaka kwinjira mu ekipe ya Rayon Sports nyuma yuko iyi Sports Pessa ifite amakipe atandukanye mu gihugu cya Kenya ikagira amakipe mu gihugu cya Tanzania kuri ubu ngubu ishaka kwinjira ku ekipe yo mu Rwanda ese iyi kampani birashoboka boss ta Modric birashoboka cyane kuko nta mpamvu nimwe yatuma bidashoboka ko Modric na riga ekipe imeze neza niyo yishakira abakiriya niko iyi company isundi iyi company ikorera ku butaka bw'u Rwanda Sports Pessa oya nagikorera mu Rwanda none se birashoboka ko iyi company ishobora ku okay simbizi namakuru twakomeje kugenda tubona ko iyi Sports Pessa ikomeje kugenda yifuza ndetse ngo hari n'ibiganiro by'ibanze byabayeho iyo ni ekipe ya Rayon Sports ese
ishobora kuyamamaza kandi idakora ku butaka bw'u Rwanda. Nibyo ariko biranashoboka ko wenda iyi company ishobora ko wenda ibona yuko ishobora no kubigiye kuza gukorera mu Rwanda ntawame. Gusa igikomeje kugenda kivugwa nuko eSport Pesa nyuma yuko ubona ko ekipe ya Rayon Sport ari ekipe y'ubukombe muri aka karere k'iburasirazuba bwa Afrika, kuri ubu ngubu ikomeje kugenda yifuza ko imari yayo ishobora kwishora muri ekipe ya Rayon Sport. Modric ariko ni ekipe ngereka ndavuga ngo ni ekipe y'Imana rwose. Banyarwanda, banyarwandakazi, ni ikipe y'abanyarwanda n'abanyarwanda bidasubirwaho, ni ikipe y'abanyarwanda muri rusange, ni ikipe y'abanyarwanda muri rusange. Ariko Modric ni ikipe y'Imana, ntago amakipe ari mu karere ari kwifuza. Utabyemera yaba yifitiye ikindi kibazo cyangwa se yaba afite uburyo bundi atekerezamo, ariko utabyemera ninde? Ariko sunde ndibwo kumutoza Goran, uyu Goran yatoza ikipe ya Police yigeze kugira gutya aravuga ati abanyarwanda bose n'abareyo. Ugiye kureba rero uretse bya bindi byo gushaka maramu, sibyo umuntu ashobora kuba ahantu kubera ko ari amarahamu, ari amaronko ashaka, ariko ubundi ugiye kureba ndabyibuka sinzi niyo mpamvu uzasanga mu makipe yose nta kintu gishobora kuvugirwamo, nta kintu kibi gishobora kuvugwa muri Rayon Sports mu ikipe iyo ariyo yose ngo kibure gusohoka hanze, kubera ko indani aho ngaho haba harimo abari, usanga rero abandi bayifite ku mutima badashobora kwifuza cyangwa kumva ivugwa nabi ngo babicecekeze. Iyi ni ikipe boys, nubwo tuvuga gutyo uretse Kiyovu Sports wenda na nizizamukura na za etenseri izo zigiye zifite wenda abantu nabwo ariko usanga bafite uruhande babugamiyeho, ariko usanga bavuga ati iriya kipe izindi kipe ugiye kureba. Okay, kereka nk'urubyiruko ruri kuvuka vuba guhera muri za bibiri, niba ushobora gusanga bavuga ati wenda ngiye nikundira ikipe kubera wenda impamvu runaka. Niyo mpamvu mpamya ko izi kipe abafana benshi zifite nta bafana bo guhera muri za bibiri. Urumva ngo hari ikipe yigeze ko yitwa Nibarire Stade ya kera y'abanyamujyi baraye, niyo yaje guhinduka AS Kigali, yivanze nitwa Renaissance zitazinduka AS Kigali. Nuvuga ngo hari abakunzi bayo bagiraga ariko kuki batayakomeje se ngo bafana AS Kigali, kugira ngo noneho bumve ko ibintu byarabashije. Izo n'abafana zifite, izo n'abafana n'abandi riga ugiye kureba hano mu Rwanda nubwo tuvuga ngo izo za Kiyovu yego ni ikipe ifite abafana bayo b'umwimerere. Ukuyemo Kiyovu Sport mu makipe hano mu Rwanda, n'indi kipe ifite abafana b'umwimerere, oya ukuyemo Kiyovu Sport mu makipe hano mu Rwanda, izindi kipe zose usanga ufana iyo kipe, niba adafanye APR afana Rayon Sport, ariko umubare munini. Erega umufana wa APR abare n'umufana wa Rayon Sport, ariko nyine bijyanye n'ibikomeza kugenda bivuga muri uwo mupira w'amaguru hano mu Rwanda, niba usanga ikipe ya Rayon Sport irushaho kugenda yigarurira abakozi. So boys, reka tureke, reka tuve kuri ibyo byafatanye ku Rwanda, turebe ku yindi topic. Hari ingingo we yavuze ati abakinnyi banje bari, abakinnyi be bose nta mukinnyi kuri ubu ngubu ufite ikibazo cy'imvune. Nyuma yuko ngenda Imana Eric agarukiye mu myitozo, nyuma yuko yuhakiza Imana Adolphe agarukiye mu myitozo, kuri ubu ngubu nta mukinnyi ufite ikibazo cy'imvune muri ekipe ya Rayon Sports. Modric nitege se ko umunsi w'ejo nzabona Adolphe mu izamu, nitege ko nzabona, sinshaka kubona ngiye Adolphe mu izamu ku munsi w'ejo. Ibi byiza Adolphe turamuze, Adolphe yafashe hafi sezo yose, Adolphe ni umukinnyi tuzi mu ekipe ya Rayon Sports. Kuri ubu turashaka uwitwa Ramadhan Kabwire, turashaka kubona ni ubuhe bushobozi bwe. Ariko nibyo ku mugani Ramadhan Kabwire ashobora ku munsi w'ejo, hari ingingo ashobora kuzamubanzamo. Yariko akwiye no kumubanzamo, akwiye kumubanzamo kuko ntago ni umukinnyi kugeza kuri umwe abakunzi ba Rayon Sports batarabona, banyotewe kuri ese umundi ni muntu afata ati abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports, kuri ubu ngubu icyo twifuza no kubona uyu Ramadhan Kabwire afata mu ikipe ya Rayon Sports, ni ukubona umukinnyi Paul Welle ahabwa iminota yose, ahabwa iminota 90, turebe ese urwego rwe ni uruhe, bamureka kine ananirwa vemo wenda cyangwa se nibashake bamureka, ariko turebe urwego rwa Paul Welle wenda mu minota 90 umukinnyi ashobora gukora akantu ukavuga ati byibuze biragaragaza ko ari umuhanga. Paul Welle rero bamuha iminota 90, Paul Welle akina ate? Turabure bamuha 90, turebe mu bakinnyi ubundi bari kurehe rwego. Modric rero nizere ko abakunzi cyangwa se abantu badukurikira bari impande n'impande bakomeje kugubwa neza, ariko wibwe gukora subscribe, ndavuga nyine umuntu wamaze gukora subscribe bongo niwe wacu, akore no kunzogera, uwo niwe wacu, akore kunzogera rwose, kuko hari abantu nemera, hari abantu nemera bakoze kunzogera, urumva boys, ubundi ikiganiro kikijyaho mbanziko muzungu Noah tayari ari bukwereke kandi ubwo ari kukireba, urumva mbanzi ko uwitwa Sam Seven tayari, mbanzi ko uwitwa Joas Ndabarinzi ari hari, Daniel Mugenzi ahari, Emerance ahari, ni benshi nibizi, Modric ni benshi, bahita bakwereka ati rwose, ariko bahita bajya no muri comment bakabikwereka bakakwereka ati ndahari, bakakubwira ati ibi bintu bimeze gutya na gutya, ahangaha bimeze gutya na gutya. So boys, rero reka dushimire abantu bakomeze kutwereka ko turi kumwe gatanu kuri gatanu, tubabwira ko rwose ibyiza
biri imbere, urumva icyo usabwa ni ugukora ku nzogera, ubundi update zose, amakuru yifuza kuri ekipe ya Rayon Sports, amakuru y'abafatanya bikorwa tugiye kuyacukumbura ijana ku ijana mu biganiro byacu biri imbere, turagenda tuyumenya mbere yuko mubibona handi, murabanza mubisange hano. So reka dushimire abantu bakomeje kugenda nyine batwiraho, turi kuri 5 kuri 5 tuyibutsa ko gahunda neje kuri match igomba guhuza ekipe ya Rayon Sports n'ekipe ya Police FC yo mu gihugu cya Kenya. Ciao ciao. Gerare di Dio fini, varai fatta.